Kabaye, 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 kabaye rero. Noneho kuri iyi nshuro mbazaniye umudugudu wasambanyije abagore 1007, akabangamira abagabo, bakaba bamufatanye n'umugore, bikaba byose byagiye hanze. Atakunda wuncence, utama wuncence, nta kindi mwavugana. Reka mwiyumvire. Ngewe namanutse nsanga mudugudu arimo aransambanyiriza umugore hano ku minzani impande y'urugo neza, nabiboneye imbona nkubone. Ibyo ni umupuri, nta kindi. Nimba atamaye ku mupuri, ntacyo muvugana. Bro, what are you talking about, man? Niyo yagushuhukije byonyine, uhita wumva ko ari isekurume y'akarere. Araza akagukoraho gutya, akagukora ku ibere, akagukora ku ibere. Yaje hano agasanga anatonganye n'umugabo, agerageza buryo ki atatubaye inshuti, ubundi akajya agaruka tukisambanira. Ni gutya, ni gutya, ni uko. Ni ibi ngibi bya mudugudu. Dore rwose afite imboro yaramunaniye, imboro yaramunaniye mudugudu. Ndumiwe, ndumiwe. Genda wompaye subscribe, icyo nkukundira uri umuntu w'umugabo. Uri kumwe nanjye uzahora wishimye kandi uzahunge, uzabyare hungu na kobwa we. Ni ukuri uri umuntu w'umugabo. Se birakwiye kuko twakwifashisha imyanya turimo tukabangamira abandi, tukababangamira koko? Uyu mugitifu nawe arakabije, abagore 107. Ndabakunda, nkera sabumani.